Ese kuko womera nkaho utiriwe hano? Oya, nari mpari, ahubwo nuko iyo nkubonye icyaka kiriyongera, kubera ko mba numva nyine umutima wanjye usaba yanzu. Ariko ngira ngo uzi icyo nshaka, sibyo? I know. I know. I need money. But you're so beautiful. Money. So beautiful. Yeah, see. True. Ntureba se amafaranga ntabwo ari ikibazo. Buriya iyo nkubonye cyangwa nkutekereje, nta kanjogera iwanjye simba nkibaga ubona iminsi. Ubwashize ntabwo wambunuje. Reka ntawe dufashe mu cyuho, bituma nyine mbura icyo Uhita ungira umuseriveri. Azajya mu bigenzi My God. bitandukanye. Kuko urabona ngewe isura yanjye mfite nka kuba Nyine umuseriveri. ahubwo wankeneye nabi, urumva wari kubikora neza ukakigira nk'umuseriveri. Nanze agasuzuguro kandi nanshinze akazi yawe. Umenye ko mbona guha amafaranga, ndetse uba ugira ngo ubutaha tuzarya ikinono. Ubu ngubu ugeze nko kumukubita cya gihe, ubu ngubu ntabwo ugeze hano, ariko ngubu. Cheers kwanza. Aha. Ntuwaciriye itanu, itanu ko si menshi. Ari he se ahubwo ko ntakwizeye? Ari he? Ayandi nyakora nkoranye. Ah, no problem, I give you. You give me my Because money. you're so beautiful. Ah, Big thank you nyash. so much, daddy. Oh, your uncle. Look at your skin. Eh? Very, very nice. My what? Your skin. Eh. Wallahi. Wallahi. Shade. Haki ya Mungu. Umeze neza. Make up. Urabona ko mpagaze igiciro ariko. Wallahi. Nawe ujya umuha amafaranga, bro. Pesa nitakupa, usijali. I give you. Ujya ugira gutya umeneho amafaranga. No problem, I have money. Eh, nanjye will give you anything. Anything. Anything, anything you mean what? Reka nze. Umva rero. Ubundi njye ntabwo menyere kurya utwana tw'utumaneke. Nubwo kariya kaje kanyitsindagiraho, urumva? Bahagaze hano wabisubiramo cyangwa noneho wanyita umukozi wo mu rugo. Ufite ubwoba bw'iki? Njye Rutambi. Ku baby nziza nkaho ifite nyashi. Eh. Ah. Nyashi na nyashi. Nyashi nanjye na kakora nuko, ariko noneho nawe. Umva. Ugiye kuzamara amafaranga, attention. Ma, ujye umenaho amafaranga nanjye nguhe icyo ushaka. Sure. Eh. Seriously? Chop money. Reka iryo gitanu se turiraremo, urare ureke ibyo uvuga ngo Hari urataha. abuhinga. Kugira ngo abantu bose mbakire muri firigo. Turagakingirana gaheri hanze. Hey! You see? Byakarane na simba hariya mu gikari. This man. Because you are so beautiful, mama yangu. La ilaha illallah. Check it. Iyo ni mistari gani sasa? Oya, ibyo by'imisitari bireka aho ngaho. Maribori. My. Whatever. As if you pay my money. You want money? Now. As if you pay me. Don't worry. I will pay after. Before. Ruta, ntabwo njya nkwizera mu bantu ntizera 100%, nanjye mpora nyafite. Kandi Now. Si unyweye muri show. No, wait a moment. I give you money, but it's not now. After, Then, after action, I give you, no problem. Reka kudidimanga aho ngaho ushaka amafaranga. I give you after action. Oya. Umva ega, n'ubundi hari kukimuteza, njye nta mikino mfite. Cyaba uri umusazi pe. Umva, nabwiteza cyakoze tu. Umva, aramuherekeje rero. Ariko se uriya muhungu ni umusazi? Sha, aramuherekeje, ni uriya mujama yaje ngo aje gushaka amakuru ya Rutambi, ngo bamurangire aho Rutambi ari. Nanjye twahuye mbona kindeba ukuntu sundi arashaka iki Rutambi? Ahubwo vuga ngo mbese arashaka iki mu rugo rwacu? Ahora atugendera ashaka ayo makuru abo ba Rutambi, sinzi. Ubu noneho n'igihe yimukiye aranteye, ashaka iki ku mugabo wanjye? Amaye. Tukivuga kuri Rutambi, uzi umufungo ahagazeho? Si ubundi nta nubwo uri kureba ukuntu nsa nyine, reba ibishoro yanshyizemo. Hey, agufitiye amafaranga n'ipusi ntiyayasimbuka, varize urafungura ugasanga amanyarwanda izitukura gusa. Umva, icyo bita imfura za beneri, wafungura indi varize harimo ikintu bakwitiye amadolari. Njye ntabwo nzi nimba yarayibye he, nimba byaragenze bite, byarancanze. Sha, uriya mugabo sinzi icyo mwamuhaye, uko biri kose mwamukubise ibere mu mutwe yarahobagiye. Baba barakoze amahano nk'ariya ku muntu, yarangiza akaguhindurira ubuzima. Dore ukuntu umaze gusa. Ibyo babyita umugisha w'umuntu, reka. Bamuhaye cishwa si gusa. Cishwa cishwa, ubwo uraje. Ha. Urabona ukennye ukagira ngo abandi ntabwo bakize. Washatse amafaranga. Aha niba nzashaka muri ubwo buryo bwanyu, wapi kabisa. Mwagize amahirwe ahubwo arazuka. Ahubwo se byarangiye gute? Wallahi. No money. Ariko ngo nyagwawe ugahita wirukana gukura. Ntabwo. Uraba reko wowe i Kigali. Areka rutambe namwirukankana Ariko amafaranga. nubwo mfite inda ntabwo igitana shaho. Ntabwo wamenya ziriya escalier. Nashaka abanzi Ariko tumbaza. ubuntu ubundi ntihambere ibintu bigiye kwinegeka. Nawe azajya kuvuga ngo kwegekaho se, technique zawe ntuzize, nawe urarenze. Muri slay king na keza slay queen nako. I see. So noneho Ibaza umuntu utuma njye mvugishwa njye. Mu kanya ngiye gukora ikindi kirakagera vuba, ngende. Ugize ngo iki? Wanyumvishe. Ntabwo uzi ku munsi ukorera ngahe, mwana? Mbese ubona ngo wenyine Ugiye guhitana amadolari 150, ujye ujya gukora nabi. Amadolari, uvuga amanyarwanda, nayo ngiye kuruhira. Urakoze tizi, ntabwo uri bunyure utavuga ngo ujye kugira ngo amasaha. Yo, rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, 10, ukabura. Noneho nubona ugize Imana ukava hano amahoro, shara wowe utomboye na kese. Ndahita Kurya itanu nshyira muri ryanjye. firigo. Kurya itanu ryanjye. Kamukonjesha amazi yo kujya Agiye muherezaho. kuva hanze. Ariko nawe ukajya uca intege bundi bwangu. Nkurikije amafaranga usirinde kandi bahise, kandi nawe ushaka umuntu muri bo yakaze. Kamaze 400. Ngo muze mukomaga nk'abinjira muri toilette, ako muzi ko hano ari iwanjye muje? Turabizi ni iwawe, ariko twagushakaga. Mwashaka se murashakira iki? Ntabwo ugize unterefone hano, mwakomanze no ku gipangu, ni mwese mwagisimbutse. Umva twumvikane wa Saba mugabo. niba Murakeneye kuri station. Station? Hari Sindi. ibibazo tukubaza. Umva nkubabwire, umva nkubwire wowe. Ako mu ntebe mu ntebe. Icyo kibazo mu bwonko bwawe, ubundi nawe ko uri kunkurikirana wigize bwa Wasanga uri Ubundi gufuha. uramara icyaha. Mara icyo usanga uri Abandi umushinga. bamara. Wigeze agatangiye mu bagabo bose. Ni wowe. He, n'uyu yaje. Ariko shaka mbabwire, Mwese muvuye. nimba mufite n'ibyo mukora muri iki gihugu, urumva? Umva twigendere. We, buretse mbanze mugana. Muzazane mandazi. Chérie, mugiye mu nzu. Akase kuko avuye. Ugiye mu nzu, chérie. Ngo ntabyo mva mu Ngabo basicikana, mvuga wenyine w'umuntu aha ni iwanjye. Aha ngaha. Mva nkubwire rero, afande, nimba arafande wawe, njye Rutambi wanjye ntabwo nkubaza. Mugomba kuza murashaka igeze muri sitasiyo, murasikira iki? Uhamagara kuri sitasiyo ukaza ugasobanura ibyo usobanura. Ni umugore wa kabiri se wese urinde? Ese wowe Yego, wirirwa turakora. uhinduranya abagore Murakorana. n'amashati? Undi mugabo se guhinduranya abagabo wa kiraya. Umva bro. Gusa nawe wavugana kariya kantu ko wanditse se, mukaba muri kumwe, nawe uceceka maze nkemura ibibazo byawe. Ubu ngubu muracyari kumwe? Akahise unshinja nataye ubwenge, ndawe gushakisha nawe narakubuze, uri kubona umugabo. Wari uje kunshakisha. Aha ntunuke, aha ni iwanjye. Umva mada, ntabwo Narababwiye ko nimwankanga, niba munaje no kumfata, nimuzane cyangwa kigaragaza ko muje kumva ni mandat d'arrêt iri hehe? Mandat d'arrêt igaragaza ko mwinjira mu rugo rw'umuntu uko Kubwira njye sinjye umupolisi. Icyo uri cyo cyose. Uje gutura umuzamu. Nawe uza kwereka aho none. Ntenje kureba umugore wanjye. Kakorama inda n'ubwo ngo isi ni n'agatabo. Mba nkubwira mbega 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 mbega. Mbega nawe mbwira gutya. Nigeze no kukumenya se? Ahubwo ntuzihe witwa nde? Mbabwira amagabo. We waza tukagenda. Ntabwo naza, nakubwiye ko namenye ko umusibiri. Niba uri na polisi, ugomba kugaragaza ikigaragaza ko umupolisi. Mandat d'arrêt uzanye irihe? Nta mbunda ufite, nta cyameza cye cya mandat d'arrêt giteye ukasha polisi mufite, mumanje muje gufata Muri Rutanga. se muje kumufatira iki? Mumfate se nagize? Wowe ntabwo bikureba, ushatse wasubira mu Birandeba nzu. kuko musanze iwanjye. Chérie, ntabwo wibuka Ushatse kino kigabo? wasubira mu nzu. Ntabwo ari wibuka kino wowe. kigabo cyagiye turi mu kabari, cyagiye kiza kutwinjira? Uyu nagukange ndamuzi. None se ubu barimo biki? Mumvire mu rugo mugende bana. Niba ushatse wareka tukagenda ku neza. Tugenda tujya, ariko so uba ndakunda ubundi kandi nshaka kugushinja icyo nshaka. Ni ukugenda ugasobanura ibyo bakubaza. Sobanura se, sobanura, nyereka ikinyemeza ko ngomba. Ntabwo twaza kukubariza. Mumvire mu rugo mugende bana, urumva? Ntabwo polisi ariko bakora. Ntabwo ushaka ko tugenda. Ntaho ngiye yewe Rutambi, ntaho ngiye. Ngenze n'inyundo ndagira arakwereke. Ahubwo reka amabwire. Njyewe mushaka nzica umuntu kandi hari igihe wabaza. Wabamena amazi Njye yawe. nje kureba umugore wanjye. Umugore wawe se hano? Afande wamujyanye, ubundi agakomeza kuryamana Uje kureba n'umugore wanjye. Wabaregeye ngo natwe wese ni umugabo Uretse wawe. gato. Uyu ni umugabo wawe. Uretse gato, uje kureba umugore wanjye. Nose afande. Muwari uburenganzira bwo upompye n'intuza. Afande ugiye utamujyanye. Umugore wawe. Mujyana hehe se? Afande. Segege. Atatu wachana watoka pale, watoka umenye ko Waruga toka hapa nje. Ureba. Wewe, wewe. Ari Wewe. uretse. Kugira ngo agere aho kugukunda baramukorera biriya bintu. Yesu we, ibyo byo ni indi story. Kanga utekereza ukuntu byagenze. Reka nzabe ndi kwigendera mu muhanda mvuye kumesera umuntu, ngire gutya nkutane na Rutambi. Niba se ni umuzimu nyine, bari barampaye amakuru n'ubundi ko ahari, kuko bigeze gushaka kudufunga baranatujyana. Umva, twagarukiye neza ku marembo ya gereza, baba baravuze ngo Rutambi arabonetse. Turiruhutsa. Sasa turagenda, ndagenda ngiye nako nkubitana na Rutambi. Chéri, isi yanguyeho, ndaba ndi kurota, nkazanikuraho ngo numve ko meze neza. Rutambi ati: "Ngwino." Turahura, nsaba imbabazi, ndatitirangira ubwoba. Umugabo nkabona nta kibazo, antekereza ukuntu byagenze, ukuntu twamukinguye, ukuntu bamutaburuye. Sasa rero abazanye igitekerezo, ati: "Rero ufite amahitamo abiri: rimwe uraguma uba inzererezi mu muhanda, cyangwa uremera kumbera umugore." Chérie, mama yangu, haki ya Mungu. Ibi nibyo nashakaga rero. Cyari utambi kabisa, hindukira ndebe. Hindukira. Unapendeza. Urasa neza kabisa. Miss Rutambi. Narakoze ni ukuri kumpindurira ubuzima. Wewe umara ugira ikibazo. Amafaranga ndayafite. Uri kumva? Urabona ukuntu urabona ko ukeye kabisa pe. Umuntu rwose ba bagore bajya bakwiyemeraho ngo barasa neza. Bazongera bakwiyemereho. Uri kumva? Na ka kanzu kakwereka k'umukara kamwe karekare. Wow. Kugura n'inkweto zita ntuza za nkweto zimwe z'ama highlight, zimwe za danger. Uranyumva? Highlight. Highlight. Urazizi? Zigenda zaka nijoro. Yego. Ku buryo uzacana bakavuga ati: "Mukarutambisha." Ariko mana, nyegerere kugira ugera no ku ndani. Uzi ko indani igenda igabanuka uko tugenda tumura ja. Amahina yego. Uri mwiza kabisa. Hakundi uri gukoraga iki mu cyaro? None se ko nari ndi kumwe na nyogokuru? Abanyabukuru wapi kabisa. Ugomba kuba uri kumwe n'umukire nkanjye. Ahubwo uzi ko ucana baza bati iminsi kabisa. Basigaye kwita Miss Rutambi. Dore byayo byo ku gasantere byose isigaye kuboneka karabya indimi. Ndabeshya? Ntabwo beshya, nibyo. Muri firigo harimo iki? Harimo imbuto. Imbuto gusa. Amasi, inkoko n'amafi ntabirimo? Byashize. Wane bigashira mu rugo rwanjye. Kirazira rwose. Urumva? Hagomba guhoramo ifi, inkoko, urumva? Ujye zimwe uzishyira muri freezer kugira ngo zitagira zitaza kwangirika. Ndiza urayizi? Ka kantu ko muri firigo kaba karimo za barafu hamwe nakweretse hamwe hejuru. Uri kumva? Uri gukora iki se ku mbona ku matelekomande? Nari ndi kureba televiziyo. Asigaje gukoresha telekomande. No, baze Si wanyigishije se? Kumva nkubwire, nimugoroba ni ukushyiramo ka kanzu keza kumwe kuhaye kamwe wa mukobwa yazanye, gafite ibintu bimeze nk'utuntu tw'uturabo kunoza ku nani ku mpande, ugashyiremo umujyana ahantu ujya kugura ahantu hari igisope. Igisope urakizi? Oya. Nta mugabo ujya gutereta sha? Wapi, ni wowe wenyine. Mvugisha ukuri. Nukuri. Urumva se sha, ngo nkazabona umugabo gutereta, ngenda akuramo iryinyo ngewe Rutambi, n'uryo ngende nkina n'imikino ngewe. Nta wundi wantereta. Tinya Imana. Ni ukuri sha, uzi ko ngukunda. Koze nge mbona cara basa nk'abana barimo kwitegereza sha. Ntuzakangure indangi rero, urumva? Indangi niyo ikubere. Ikibazo niyo nagukunda. Ibyo unayikanda sha. Niyo nagukunda. Kandi ikarambuka rwose. Nureba tangira kugabanuka, ujye unkora aka régime. Régime urayizi? Ujya amavuta ujye ugabanya mu guteka, ujye ugabanya amavuta, ushyiremo utuntu tw'indimu, dushyiramo twa salade, urumva? Nase ushaka N'amazi menshi. Ushaka tungane? Kuburyo ugomba kuguma ungana gutya. Nawe ugahita ungana nanjye se? Oya, njye yindi kagabanuka basimo gakeya. Nta kibazo. Régime urayizi? Muganga yambwiye ko ugomba gufata ka régime. Ndaje mbyiteho. Uri kwibona isigaye imeze neza kabisa ngero Rutambi. None ko cya kigoryi ngo ni garafande kiba kigenda kiduhira, ngo nzakubona afande agutereta kwitwaje ngo ni iki n'iki, ngo arimo arangenda. Ntabwo yantereta. Afande se ubundi afande wahe? Uriya n'umugabo wawe wera, ntabwo yantereta. Hano nk'ubu aho nzamufatira. Buriya byo bigira ngo iki n'iki ngo afite ngo afande. Ngomba guhangana nabo bariya bantu, urumva? Hindukira rero. Yewe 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 yewe. Ahubwo ntabwo wabona ahaje angana gutya nawe maje kuyakuza. Ni ukubera igitoki. Igitoki. Nyuma y'ibitoki ibintu byashize no kubera ubirya cyane sha. Ariko ujye ubirya nta kibazo. Ureke nkukora akandi gakino gukore noneho. Ntabwo ureba bita touch. Yego. Touch screen. Ngiye kutangira gutya. Amayange, ibintu bya kera sha. Ariko nkazakubona ucatinga n'abagabo, mwana we. Oya, ni nimero yawe yonyine. Iyi telefone bayita Mayikesi. Yego. Zakozwe n'Umushinwa. Izina byatawe wibonye. Ni gutya babigira ko harimo ibintu bitavamo. Uhisemo kurongorwa na Rutambi. None uri kumva agiye nari kwemera gukomeza kuzerera? Reba mugenzi wanjye ukuntu asigaye abayeho. Ahubwo Uwera. uzi uburyo RIB yancanyeho umuriro se n'uriya mugenzi wanjye tubana hano? Mba batwirukanseho igihe kinini, ahubwo nanjye nari kwisanga bamfonze. None ntimwari mwaratwakiriye? Tugomba kuzapasura ibyo muba mwikora byose, ni uko muhita mwibagirwa. Abonye ukuntu Wera yatukuye yigize, waramubonye? Njye mpasura nawe? Njye mpasura nawe? Cyakoze Abanyarwanda mwibagirwa vuba. Gusa ntacyo, nzaguma muri genyero yanjye n'ubundi se ko ntacyo mbuzemo. Nari mbuze kuba ndi inzererezi? Ntabwo mwantaye hanze nkaba inzererezi? Ahubwo uretse gato, ndi kureba ari kumpamagara. Wisho. Nari ndi muri karitsiye ariko ndaje. Bahageze. Ndaje chérie. Sawa. Ariko si ushaka icyo? Ndakubwira ngo nyishyure Nta amafaranga. mafaranga njye nakora. None se njye ni umugore wawe? Ibyo umugore yandakurira amasaha mbona sasa mwana 150. Yego ye, warankoye. Naragukoye. Nyine warankoye. Akora uzaje amafaranga byiza. Jewe Sogera mu rugo. Umva. Sogera mu rugo. Aho ujya kureba ubwo biruka. Ubwo ngana. Amafaranga. Ariko. Amafaranga. Kandi wamugore. Hey!